Turi mu kubona abagore b'i Kigali ba nje nzavuga ngo basaze, n'aba bakobwa ngo bari mu gupfa n'abagabo babo, cyangwa abagabo nabo basaze, ngo umwe agapfa n'undi ngo ari we akunda wenyine, kubera ko uri mu gukunda n'abandi, ngo urukundo rwose ufite rwose ngo urumukunde. Mundebe hano basha. Mundebe. Nta muntu wo gukundisha urukundo rwose. Nza mbona njyewe twarakize, nta bukene mufite. Umuntu ufite ubukene abufite mu mutwe. Je niko ndi mukubona. Nimba uzugira ngo ufite ikibazo cy'ubukene, uba ufite mu mutwe, ariko ntuba ufite mu mufuko, ntuba ufite ahandi hantu, ufite ubukene mu mutwe. Kuko Yesu yatumenyeho umugisha. Uzi ko Satani, Imana izi ikora ibintu, Satani akaduhumisha kugira ngo tutabibona, ngo tujye dushima Imana. Ndi mu bantu baje hano mu Rwanda mbere 94. Ikintu twambukanye ku mupaka ni umubiri n'ipataro umuntu yambaye nyine na dusome ubutumwa bwiza bwa Luka igice cya 10 umurongo wa 25. Nuko umwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati: "Mwigisha, nkore nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho?" Nawe aramusubiza ati: "Byanditse ngo byanditswe bite mu mategeko? Icyo uyasomamo ni iki?" Aramusubiza ati: "Ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda." Yesu aramubwira ati: "Unsubije neza, nugenza utyo uzagira ubugingo." Amen. Amen. Turangirize hano gutegeka kwa kabiri gice ca 8 murongo wa 18, duhere kwa 17. Uzirinde we kwibwira uti: "N'imbaraga zanje n'amaboko yanje nibyo byampesheje ubu butunzi." Ahubwo uzibuke Uwiteka Imana yawe, kuko ari iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi, kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranije indahiro na basokuruza banyu, nk'uko irikomeza muri iki gihe. Amen. Birumvikana muri bake, ariko kwikiriza ko kwabaye guke cyane, ariko ntaco bitwaye, mupfa kuba muhaye mwumva, naho kwikiriza ni ibisanzwe. Ndagira ngo tuganire ariko umwanya mutoya, kuko burije, kandi nkurikije abantu bandi imbere ni abantu bato mu myaka, kandi abantu bato mu myaka mu materaniro tuzi ibyo bakunda. Bakunda kuririmba, bakunda gutambira Imana, bakunda ibyo bintu bijanye na muziki. Kugira ngo tutabibatesha cyane umwanya munini, turakoresha umwanya muto. Mbahaye ikaze nanje cyane. Yesu abagirire neza kandi Yesu abanezeze. Turaziranye, sinirwa nivuga, ndabona benshi turabaturanyi hano muri Kigali. Twakiriye umushitsi wacu Ruvuzangoma Pasiteri, karibu cyane, turakwishimiye, Imana iguhe umugisha mwinshi. Ibintu byose byakozwe byagenze neza, si za mvugo z'abarokore, byagenze neza pe. Byagenze neza cyane. Imana ibaha umugisha ku bintu byose mwakoze. Uyu munsi mu bigaragara hano hari igiterane gito. Umuntu arebeye mu maso y'inyuma, habaye igiterane gito, ariko byatewe n'ibindi biterane byinshi byabaye muri Kigali. Urumva haba hakozwe mobilisation nyinshi, ubukangurambaga, abo ari bo bose bashaka kubitabirwa. Pilote rero ni umuyumbe, ariko kandi ni n'umushitsi muri Kigali, kuko si umuturage wa hano. Ubwo kuba yitabiriwe n'iteraniro ringana gutya, ni rinini cyane kandi ni iteraniro rifite umugisha mwinshi. Ngira ngo twakwiha amashyi mu by'ukuri. Bwana asifiwe. Rero muri iyi gahunda tugiye gukora iraza kubamo ibintu bitatu. Mbateguze, nubwo bwije, ntiyagire umuntu utaha ngo dusigane. Turi bake, turi bake. Bagerageje kubicaza neza ngo duse nk'abafashe isale yose, ariko batwegeranije twokwirwa ahantu hato. Hagiye haba intebe ziri hagati. Ni ukuvuga ngo nimutaha mbere, biraza kugaragara ko mudusigiye irungu ryinshi. Ntituza kubatindira kuko hariho cure z'imiti baza banywa rimwe umuntu akamakira, hakabaho izindi baza banywa iminsi myinshi. Icyo nshatse kuvuga, aya materaniro ntituyategerejemo ibyo dukeneyemo, kuko turi butinde. Ibyo tuyifuzamo ni Yesu ubizi, ariko ni ibintu bishobora gukorwa mu gihe gito no mu mwanya muto bikuzura. Icyo ni icya mbere. Turabana hano. Ikigira kabiri, vision cyangwa se umuhamagaro muri iki kinyejana ukunze gushyirwa mu bikorwa cyane n'ibintu byinshi, ariko birangajwe imbere n'ikintu cy'ubushobozi, amafaranga. Bivuga ngo abantu bari hano twese turaza guhereza mwene data ku mafaranga, kandi angana n'ayo dufite, apana ayo tudafite, angana n'ayo dufite, angana n'ayo twobona muri iri yinga, angana n'ayo twobona muri uku kwezi, kuko dufite urukundo rwo kumuteza imbere mu muhamagaro w'ivugabutumwa biciye mu ndirimbo no mu bindi byinshi byuzuye umutima we. Turaza kumuhereza ku mafaranga. Ikigira gatatu, turaza kumusengera. Buriya ibintu byose bitangwa n'Imana kandi bishobozwa n'Imana. Ntabwo ibintu byose twabirebera mu mafaranga gusa no mu mipango y'ibitekerezo, ariko tubirebera no gusabira umuntu imbaraga, kumusabira amavuta. Urwo ni urufunguzo rw'ibintu byinshi bidufasha mu byo tuba twifuza gukorera Imana. Rero bavandimwe, turabashimiye cyane kuba mwitabiriye mwene data. Iyi gahunda njyewe sinayitegujwe kera, nayibwiwe nk'ejo, ariko numva ndayishimiye cyane, numva ni ngombwa. Turabashimira rero n'umuyobozi wa gahunda Muhemeri wabikoze neza, kandi Imana iguha umugisha. Bwana asifiwe. Baririmbyi bacu mwahabanjije, muri abantu beza, muri abantu b'intwarikazi n'intwari. Turabazi, turabakunda, mugira ubwitange bukomeye cyane cyane, turabizi muri Kigali. Amazina yanyu mwarayubatse, muri birangirire. Ntabwo ndimo kubaryoshya, murabizi ko ariko bimeze. Umurimo wanyu mujya muwukora neza. Imana ibaha umugisha cyane cyane. Namwe baje babashigikira. Impano itazikunda gushigikirwa, kandi ari impano nkuru, itazikunda gushigikirwa, n'impano yo kubwiriza. Umunsi uku twabatumiye ngo muze turigisha, muzasiba mwese. Ni iki gituma mutayikunda cyane? Kandi muyikunda, kandi ari nkuru. Buriya ibanga rizwi n'Imana. Reka mbe ndekeye aho. Muri iki kintu ndavugamwo ibintu bike cyane, ariko kubera ubuke dufite, umutima urimo uranemeza ko muza kubyumva. Turabavugabutumwa bahora bagendagenda cyane, kandi tugahabwa insanganyamatsiko z'uburyo bwinshi butandukanye, tukinginga Imana ngo ibidufashemwo tubone icyo tubwira abantu. Ntabwo ngiye kubabwira amakuru ari bubasindishe kugira ngo duhereze Pilote amafaranga, kuko ntabwo ari cyo nzanye. Kuko ibyo pilote agiye gukora byari kudutera ikibazo, yaba twaramo tuvuga ngo pilote tugiye kumushakira amafaranga, nitutayabona araburara. Nta mafaranga tugiye kumushakira yo kurya, tugiye kumufasha amafaranga yo kugira ngo ibimuri mu mutima by'umuhamagaro agerageze kubishyira mu bikorwa. Bivuga ngo tutanamuhaye n'igiceri cy'atanu ntiyotwanga, yosohoka akabwira Imana ngo: "Mana, nje ibyo nshoboye nabikoze, narasenze, nateguye indirimbo, natumiye abantu, none ntibambaye amafaranga menshi." Nta kibazo yogira. Icyo ngiye kuvuga ni inyungu. Ndavuga ibintu bitatu, ndababwira umuhamagaro icyo ari cyo mu magambo ahinnye. Nindangiza kuvuga iryo jambo, nsubire mbabwire kuramya no guhimbaza mu magambo nayo atari menshi. Nindangiza nsozereze ku ijambo rivuga ngo inyungu z'umuntu wakoreye Imana. Inyungu z'umuntu wakoreye Imana bimugendera biti? Hari ibintu bagiye batureresha, kandi si bibi, ikintu kiza kiza mu gihe cyacu. Batwigisha gukorera Imana umunsi wo gukora. Icyo ndi mu gukunda ngo tugikosore. Hari amagambo abiri ndi mu gukunda ngo dukosore, kandi simbishoboye, ariko bizagera aho bikosoka. Ni ikintu cyo kwigisha abantu urupfu turi hejuru y'umurambo. Nibwo tuza tuzana iyo sujet, gukuramo abantu ubwoba bw'urupfu, kubwira abantu wapfuye ko atapfuye, kubwira abantu ko wapfuye yizera bitagomba kuturiza. Tuza tubivuga tufite umurambo, bitokunda. Urupfu dukwiriye kuza turutegura, itorero rikavuga ngo muzaze, dufite icyumweru cyo kwiga hejuru y'urupfu rw'abizera ndetse n'urupfu rw'abatizera. Ibyo bikadusangwamwo, tukabimenya, tukabyicarana. Pahoro we yaravuze ngo niryo shingiro ry'ubutumwa bwiza, ngo buzingiye mu ijambo ryo gupfa no kuzuka. Ndabitambutse. Kigira kabiri ni uburyo bwo kwigisha abantu gukorera Imana umunsi dukeneye ko bakora. Biriya nabyo si byo. Impamvu biragenda bikagera ahantu bidutesha twebwe abakozi b'Imana agaciro, bigasa nk'aho turimo twingingira abantu kugira ngo bakore turamuke, bigasa n'aho imihamagaro n'impano z'abantu ziri mu bantu zihindutse impano z'ubucuruzi, zibaye impamvu yo kwitwaza ngo babone amafaranga, bigatuma imihamagaro y'abantu ita agaciro. Ndagira ngo iki kintu naco, umunsi dukeneye gukora, tuze duhagurutse umuvugabutumwa tubwire ikiri ku mutima gusa. Hari ikintu nanenze aya materaniro, ariko ga nk'umuntu Imana yo yayashimye, ni uko iyo abantu bazi ngo turi mu giterane gifite objectif, baza birinda kuja côté y'ibyo bintu, bigatuma batanezerwa. Muzi ukuntu muri abasore mwese ga, ndabazi, turabazi. Uzi ukuntu muzi gusirimba no kunezerwa. Tuza twicara dutangatanga mu matorero ngo nyabuna mwabaye benshi ku gatuti, mwabaye mute, nimugabanuke, mukarwana musubizamwo, mukanda, kikaba ikibazo. Ariko uyu munsi, kuko muzi ingusho, umunezero ukagabanuka. Muti ndanezerwa nindenga ku gatuti nkaza gusohoka ndatanze ifaranga, baransaba igisobanuro cya kiriya gisirimba. Ibyo tugomba kubirenga. Umunsi wo gutanga amafaranga tukabwirana amakuru ya Yesu. Nk'iki gitaramo, umucuranzi yacuranze neza cyane ku rwego rukomeye. Narinzi ngo noneho murasara, muradutera imigeri, ariko pi mwamye muremera, mwaremereye, sinzi ikibazo mwagize. Bavandimwe, hari isengesho nasenze ndi mu kazi. Twebwe tuba mu kazi ka leta. Mu kazi ka leta hari ibyo ntovuga, ariko nobivuga mu marenga mwobyumva. Haba ama ordre de mission abakozi bagenerwa, hakaba n'ama ordre de mission abakozi bishakira kubera inyungu, kubera n'ibindi. Noneho twebwe abarokore ntidukunda kuja mu ngendo z'akazi twahirimbaniye, twashakishije. Bigatuma babishakisha bahora batwara umugisha, twebwe ntituwutware, tukababara, tukaruha batese. Ese uko inyungu zizagwira ari uko umuntu yabaye nk'ugira atya, yabaye nk'uhotora imvugo, fata budget ugahindura ama lignes budgétaires kugira ngo bikereye impamvu zituma woja mu rugendo rw'akazi, ugaprofita amafaranga? Iyo bigenze gutyo, umunsi umwe naragenja gusenga, bibaye nka gatatu, ko ndashaka kubabwira ngo tuze tubohoka nitugera imbere y'Imana. Noneho mbwira Imana ntari ko: "Mana, uku nguku nzaza njya kugukorera, ureke kumpa mission, abantu bo kubaza bakorera leta ikayibaha. Tore nanje ndagiye." Wari umunsi wa kane. Umunsi umwe barantumira hano abantu, reka mbivuge gutyo, haza abantu batwara za mission z'abandi. Mbwira Imana ngo: "Ubwo bigenze gutyo, reka nanje ngende mu yawe mission." Ndaza ahantu niriwe i Kigali, urumva n'umunsi w'imijizi, ndabwiriza ngo mare kubwiriza aho nabwirije, kandi ndabwiriza baranezerwa, barambwira ngo banezerewe, kandi byari iteraniro rinini cyane. Ngo bamare kunezerwa bampa 20,000. Ntimwumva ko ari menshi? Ko murayagaya, muyatora mu ibarabara. Bampa 20,000. Okay, simvuze icyo natekereje, ndataha. Sawa Yesu, wakoze wampaye ifaranga. Ariko ga bangendeye muri mission bo bahawe 100,000. Yesu ateye ubwoba. Hari imvugo tutaza tutinyuka kumubwira ngo atarakara, ariko iwe akabibona ko twabitekereje. Icyo Imana izikora, ikunda abantu babohoka. Impamvu mvuze ibyo, nyuma y'ibyo, icyo natekereje ko aricyo cyiza kuri nje nicyo Imana yakoze. Impamvu ni iki? Imana izikora ibikwiriye kuruta twebwe uko dutekereza ibintu. Nturuzi nk'uyu musore uvuze ati: "Reka mbuze abantu umuhamagaro wanize, umuhamagaro ko numva ijambo ryanize, ndashaka uko ndisohora, ariko inzira yo kurisohora nkeneye amaboko y'abantu," agakora ikintu. Twebwe yamara gushika swat, ashobora gusanga dukennye, ashobora gusanga tutabyumvishe, ashobora gusanga tutanezerewe, ashobora gusanga turi mu yandi madeni y'amakanisa, ashobora gusanga byinshi. Ariko icyo nkundira Imana ni kimwe: iyo umuntu akoze icyo Imana ishaka, ni ngombwa cyane ko Imana ishyira mu bikorwa ikiri ku mutima kubw'impamvu z'ubwami bw'Imana. Bwana asifiwe. Umuhamagaro ni iki? Abantu baza bumva umuhamagaro. Umuhamagara ntaho bitaniye n'ibindi byose. Guhamagarwa ni uguhamagarwa tu, ntubishakire mu mwuka wundi no mu zindi mvugo. Uko umuntu ahamagarwa n'umuntu, niko Imana izihamagara abantu bayo. Aho bitandukaniye gusa ni amajwi aza aduhamagara, ishusho azazamo. Bamwe azaza mu nzozi, abandi akaza mu babahanuriye, abandi akaza mu iyerekwa ryabo, abandi bakaza mu buryo babishaka abandi. Umuhamagaro ni ukuvuga ngo ni Imana iba yahamagaye umuntu. Umuhamagaro ugira intambwe zigera kuri zitatu zikomeye. Intambwe ya mbere, intambwe yo kuvuga ngo: "Ese uku n'Imana yampamagaye, ni Satani, ni abantu?" Intambwe ya mbere ni intambwe yo kumenya ngo: "Ni ukuri n'Imana yampamagaye? Iri jwi mbaye numva, iki kintu mbaye numva, ni Imana niyo yampamagaye?" Kuko n'abantu baza bahamagara, ko ndihuta, n'ibindi biza bihamagara, kandi muza mubibona. Tuzi ubona abantu bahagarara hano akavuga umuhamagaro cyane, akawukabya, ariko yaje kumara umwaka umwe akatugaragariza ishusho itandukanye nyine n'ibyo ahora atubwira. Ntimuza mubibona? Abantu baza bahamagara, Satani azahamagara, émotions zihamagara, sentiments zihamagara. Ndagira ngo nkubwire ngo intambwe ya mbere y'umuntu ni ukumenya koko ko Imana ariyo yaguhamagaye. Ubisomye muri Yoshuwa wabibona, ubisomye mu bitabo by'abacamanza wabibona, mu makuru ya ba Gidiyoni, ubisomye n'ahandi, kumenya ngo iyi ni Imana impamagaye. Intambwe ya kabiri mu muhamagaro: umuhamagaro iyo ukiri mutoya, we uzi uwutegeka kandi ari Imana ihaye ugutegekeramo, ntubimenye. Nicyo cya gihe uzi usetinga, ukaza uhitamwo. Nigeze kubona njyana n'umupasiteri ahantu baduhamagaye, ariko nyine ndabimusobanurira, mbigira binini, aremera, turajana. Ngo tumare gushika, dusanga iteraniro ni rito cyane. Yari yatwaye amakositime menshi. Turi bugende kuwa gatanu, kuwa kane tukirwayo, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, ku cyumweru. Yari yatwaye amakositime menshi ngo tumare gushika hari ahantu muri za Gitwe iriya haja ku Kibuye. Batubwiye ngo barahuza amakanisa menshi, ibintu binini cyane. Ngo tumare gushikayo, umugoroba tuhagerayo dusanga ni nk'abantu batanu, ariko turavuga ngo burije none habaye ikibazo, kuwa kane ni kare, katurebe ejo kuwa gatanu. Ngo habe ejo kuwa gatanu, hazaho nk'abagore b'abaturage bakeya, barimo nk'abagabo nka batatu, kandi nabo badasukuye, badasa neza, badacangamutse, utokwambarira amakositimu akomeye i Kigali. Arambwira ngo ntiyigishe, simbwiriza. Igiterane kiri hehe? Nta giterane mpaye mbona. Nari kumwe nawe naho uri we gasimpaye muvuga. Umuhamagari yari muto, ugitangira ibintu uzugira ngo ni we uhaye ubikoresha, uza ubitegeka. Muri mu kutubona, muri mu kudutumira hirya no hino, baguhamagara rimwe ari batatu, utiwoje hariya mu ikanisa niho hari ikanisa rinini, itorero rinini, uza uwutegeka, uza uhitamo. Iyo umuhamagaro umaze gukura, we umaze kuva mu bwana, umaze kumenya icyo ukora, nuko Imana izi ikoresha abantu, bisettinga principe muri wowe, umuhamagaro ukagutegeka, ntuba ukiwutegeka wowe. Nicyo cya gihe abakozi b'Imana, Imana izimurekesha ibisa n'ibimunejeje, ikamujyana mu bisa n'ibitamunejeje, izimujyana mu bisa n'ibidafite inyungu kandi hariho ibifite inyungu. Muri kuno kwezi gushize hari abantu twavuganye ko babonye amaviza y'ivugabutumwa, bagiye Canada, bagiye i Buraya. Nsanga mfite ubutumire bwo mu makambi butatu, ndetse bwari bune. Nari mfite ubutumire i Mbarara, kagira ubutumire i Musasa, kagira ubutumire bwa Giriza, kagira ubutumire ku Kibuye. Ubwo Kibuye bo nabushojeje ejo bundi hane. Noneho kavuga nti: "Noneho ibi ni bese uyu munzani nateretsweho abantu ko baraje i Buraya no muri Amerika, ngatumirwa mu makambane." Iyo umuntu amaze gukura ahabwa kumenya ubushake bw'Imana no gukora iki. Kandi aho hose narahagiye, kandi habaho amaréalités atandukanye n'ayo mwebwe mubamwo hano, aremereye kandi agoye. Umuhamagaro rero muri makeya, ndibwira ko mwene data mugomba gukura mwese, mukagera ahantu mwemera kuyoboka ubushake bw'Imana kuruta kuyoboka ubushake bwacu. Hari umwanditsi wanditse aravuga ngo umuhamagaro ngo uze umenwaho amavuta amwe gusa. Robine ngo y'amavuta y'Imana mu muhamagaro ngo ni imwe, kandi ngo ntizihinduka, ntiziva aho iri. Nimba Imana yaraguhamagariye kubwiriza, ugakunda ibyo abaririmbyi cyangwa ibindi, amavuta ngo azaguma harya wahamagariwe. Waza uva munsi y'umureko w'ico wahamagariwe, ugakauka, ukananirwa, ukibaza uko ibintu bigenze, amavuta agashira, kandi ukumva ibivakanura bigira wobikora nawe wo Imana yo harya yaguhamagariye niho izibika amavuta yawe. Waza uva munsi y'umuhamagaro ugashira, wemera wagaruka munsi y'ubushake bw'Imana, ugakora kandi ugakora ibintu bikomeye. Uwo niwe muhamagaro. Ndakeka ko benshi muri mwebwe mwahamagawe. Hey, haleluya! Ijambo rigira kabiri: inyungu zo gukora mu muhamagaro. Imana ibishaka ngo twuzure, niryo jambo twasomye. Abantu ngo bashaka kugerageza Yesu. Burya abantu turi bana juwa, muzi ko tuza twirengagiza ukuri, tukaza tuja kubaza Yesu ibyo tuzi. Uzakurikirana abantu mu masengesho, mupfukamye muhe musenga, utegere rimwe na rimwe wumve ibyo abantu baza babwira Imana, wumve ibyo abantu baza basaba Imana, wumve ukuri abantu baza birengagiza. Umuntu ngo araza yegera Yesu, ngo aramugerageza, aramubwira ngo: "Ese nokora iki kugira ngo mbone ubugingo buhoraho? Uku ngiye kurangiza, ntimubwire ngo ndaja kure." Ikibazo kimwe cy'ingenzi cyane tugendana kugeza kuri none, abantu bibaza ngo: "Ese uku bazaja mu ijuru cyangwa ntituzajayo?" Turanditse, ntitwanditse? Iyo uganiriye n'umutima, uza wumva umutima wawe ukubwira gute wenyine? Ntutubeshe ga, kuko ntaco twenda kugutwara. Iyo uhaye ugenda mu muhanda wenyine, utekereje ibyo gupfa, ibyo kuja mu ijuru, ukiganiriza muri wewe, uza wumva mu mutima bihe bimera gute? Bibiliya. Yatubwiye ngo Yesu aramubaza ngo: "Ese iyo uhawe usoma aya magambo y'Imana, ngo uyumva mwiki? Ngo biza bikubwira iki?" Ikibazo ni twe, ikibazo si Imana. Ukuri kwaravuzwe, umurongo urahari. Turuzi iyi miti tuza tunywa y'abaganga, umuti wose uzogura ari musha ugasanga nturimo agapapuro ka catalogue, uze uwureka uwo muti, uze uwukenga wo kwica. Ariko umuti wose bashyiramo agapapuro ka catalogue. Kugira ngo umuti ukugirire akamaro, ugomba kumenya ngo uyu muti umwobwa inshuro izi n'izi, amasaha ya n'aya, ibinini umubare ungana gutya, biba byanditsemo zose. Bibiliya iyi ni catalogue y'ikintu cyose umwana w'umuntu akeneye akiri mu buzima hano ku isi. Aramusubiza aramubwira ngo: "Biranditse ngo ukundishe Imana ngo umutima." Donc ni iki Imana yashakaga kumubwira? Yesu yashakaga kumubwira ngo kugira ngo ubone ubugingo buhoraho ni uko wuzura. Abantu bajya bajya impaka, abakirisitu batoya, nazaga mbibona natwe kenshi turi mu masengesho, tukaja impaka tuteseyeme: "Ese uku mukirisitu ni iki yokora cyiza conezeza Imana?" Bamwe atoye umuntu yokiranuka, abandi atoyaye Bibiri rivuga urukundo, abandi atiki, abandi atiki. Oya, ni biriya byose. Imana ikunda ngo umuntu wo kubaza ngo: "Ese umuntu ninde?" Reka nkubaze ikibazo kimwe, uzumve wawa ni wowe baza kuba nka mukuru hano, abandi ko ndabona ari abasore. Umuntu aza asitara akavuga ngo ukuguru kwanjye, asa akambyibaza, yagira atya ngo ukuboko kwanjye. Uyu nje uza wiyitirira amaguru n'amaboko n'amaso n'umutwe, wagira utya ngo umutwe wanjye, ari hehe? Njyewe nyiri ibi bintu ari he? Kuko ukuguru ntikobwira ukuboko ngo ukuboko kwanjye. Ariko uyu muntu uzi uvuga ngo akanwa ka si n'ijwi ga, ijwi naryo azamara akaribwira ngo ijwi ryanjye, uyu ninde? Uyu muntu ari he? Ubabwamwo n'iki ciyitirira ibi byose? Ni ukuvuga ngo umuntu wuzuye si akanwa, si umutwe, si amaguru, si amaboko. Ah, ah. Ni umuntu ugizwe n'ibi byose. Umuntu Imana ishaka ni umuntu wuzuye. Muri iki gitabo Luka we yanditse ariya magambo agera kuri ane, niyo nshaka ko turangirizaho. Aravuga ngo uze ukundisha Imana umutima wawe wose. Cyagombye kuba gihagije. Umuntu avuga ngo uwakundishije Imana umutima wose, nta gisigaye, kuko umuntu ni umutima. Ariko si byo. Tuzi abantu benshi bakundisha Imana imitima yabo yose, ariko ntibayikundishe imbaraga zabo. Zimwe bakazisipetinga mu busambanyi, izindi bakazishora mu bwibyi. Ariko mu by'ukuri bazumubwira Imana akavuga ngo nta yindi ngira, nta n'indi nopfukamira, nta n'indi nosenga, jewe ndi uw'Imana, nkunda Imana. Ariko reba iyo Mana, ushora imbaraga zawe muri iyo Mana? Aravuga ngo biranditse ngo uze ukundisha Imana umutima wawe wose, ngo n'imbaraga zawe zose, ngo n'ubugingo bwawe bwose, ngo n'ubutunzi bwawe bwose. Reka turebe ukuntu umuntu yokuzura muri bino bintu bine akaba abaye umukozi w'Imana mwiza. Bibiliya igaragaza ko nta gitangaza kirimo umuntu gutunga ubuzima bucitsemo, umuntu gutunga amama abiri muri uyu mubiri umwe. Nta gitangaza kirimo. Birashoboka ko umuntu yogenda gutya mu rwego rw'umubiri, ariko umutima uhaye ugenda gutya. Umuntu ni ikiremwa kiruhije. Nuza gusoma mu Byakozwe n'Intumwa, ngira ngo ni 9:37, haravuga ngo Mose ageze mu butayu yisanga abantu batakimwumvira. Yababwira ngo mucaha, bagacaha; yababwira ngo mugire gutya, bakagira batya. Bibiriya iravuga ngo abarebye asanga ngo basubiye mu Giputa mu mitima yabo. N'ubu ngubu ni uko uriya muntu uri ku irembo atobibona. Uwo mubwira ngo ese ibitekerezo, undebera ibitekerezo biha bigucaho bisubira, byasubiye i Remera, ko murabona ko ubwenge bwacu bwose n'ibitekerezo biri hano. Yoba yari areba ngo azatubwira ngo Muhemera aratambutse, habe nanje ukuntu mucaho ndi hano kandi nkaguma nkavuga, ariko kera nagiye. Iyo agira ubwo bushobozi ngo aguma notinge kera abantu basohotse, twari kubona benshi. Umuntu ni ikiremwa gitangaje, kuremwa kwacu kuratangaje, ibyumba by'umutima w'umuntu birahebuje. Nabajije Mudagira umunsi umwe, ndamubaza ngo anemo muzehe, turakwemera, umuntu arangana ate? Arambwira ngo umuntu ni munini, ngo araruta ijuru n'isi. Tese gute? Ngo byombi bibitse muri we, ngo yikoreye ijuru ngo n'isi. Aravuga ngo umuntu araruta ijuru n'isi. Ndatangara, turi mu kubona abagore b'i Kigali ba nje nzavuga ngo basaze, n'aba bakobwa ngo bari mu gupfa n'abagabo babo, cyangwa abagabo nabo basaze, ngo umwe agapfa n'undi, ngo ari we akunda wenyine, kubera ko uri mu gukunda n'abandi, ngo urukundo rwose ufite rwose ngo urumukunde. Mundebe hano basha, mundebe. Nta muntu wo gukundisha urukundo rwose. Bideri hano harimo icyumba cyo gukunda imodoka, harimo icyumba cyo gukunda amafaranga, harimo icyumba cyo gukunda bene manyonga tuvukana, harimo icyumba cyo gukunda Abanyamurenge, harimo icyumba cyo gukunda abazungu, harimo ibintu ni urukurundaho rwo gushiriza rwose. Ngafata izo nkundo zose, nkabwira umugore ngo zose nzikurunzeho, singikunze umuduga, singikunze ibiryo, singikunze ifaranga, byose. Ni gute birashoboka? Nimureke abantu bakunda abandi, niko kuri, kuko Bwana sifiwe. Ngo tubeho twuzuye, umuntu w'Imana yuzuye, nakureba mu mbaraga asanga ukunda Imana, nakureba mu butunzi bwawe asanga ubukundiramo Imana, nareba ubugingo ni mu cyumba kiza gihurirwa, ni icumba kiba kure, ubugingo bw'umuntu buza buhuriramo n'ubugingo bw'Imana, kandi bwayoba, ubugingo bw'umuntu bugahuriramo n'ubugingo bwa Satani, umuntu akishima. Bibiliya iki dusaba, abavandimwe? Hari aho muri Bibiliya handitse havuga ngo ubutunzi bw'umuntu aho buri ngo niho n'umutima wiwe uzuba. Hari amagambo mu gitangaza cya 9, Mose yaganiriye n'Imana. Farawo yari yaratinze kumva, ariko biri mu mugambi w'Imana. Bibiliya niko ivuga ngo Imana yari yaramunangiye umutima, atinda kumva no kurekura Abanyesiraheli. Ngo bigeze mu gitangaza cya 9, noneho ngo asa nk'uwumvise, ngo aravuga ngo ni ukuri ndabarekuye, nimugende muje gukorera Imana yanyu. Ariko arababwira ngo murasiga ubutunzi bwose. Isiraheli ngo irishima cyane, baragenda ngo babwire Imana bati Farawo yaturekuye, yemeye ngo tugende tuje gukorera Imana yacu mu butayu. Imana ngo ibwira Mose ngo ya ese muragenda mu butayu musize ubutunzi, Imana yanyu muzayikoreshereza mwiki? Aravuga ngo ukuye kujana ubutunzi bwanyu, ngo n'ubw'Abanyegiputa nabwo muzabujana. Bavandimwe, njyewe iki kintu iyo ngikuruye nza mbona dufite abakristo bato bakijijwe mu gitangaza cya 9, abona asohotse mu kabare no mu muruho no mu gasuzuguro k'abapagani n'ibindi, aravuga ngo ico kirahagije. Ariko iyo ukoze ku mutungo ni ikintu gikomeye. Ese muzi kino kintu? Ntimuruzi ubu buzima tubamo hano ku isi si iterabwoba, ni ubuzima butanga ishusho y'ubuzima bw'iteka twifuza kubamo. Ubu buzima, mbisubiremo, tubamo hano ku isi ni ubuzima burimo butanga ishusho twifuza kuzabamo iteka ryose. Ni ukuvuga ngo iyo tuza kumenya iryo banga, tuba dukorera Imana cyane mu butunzi bwacu kugira ngo tububike ahatagera ingesi n'inyenzi, kuko niyo turimo turaja. Bibiliya iravuga ngo uwabyawe n'umugore wese ngo arama igihe gitoya cuzuye umurongo, kandi yarangiza agacibwa. Turaba uyu munsi gusa, turatambuka. Bibiliya dusoza yavuze ngo Imana ibwira Isiraheli, irimo irabaha amabwiriza ku butunzi, irababwira ngo ntimurakare, igihe ngo gito nabacishije mu butayu ngo kwari ukubagerageza ngo ndebe ko mu nkunda. Aravuga ngo nyuma yo kubakuramwo muzarya, muzanywa, muzatunga, ngo muzubaka. Ariko arababwira ngo muzarinde imitima yanyu, ngo nimumara kurya no kunywa no guhaga ngo ntimukibagirwe. Bavandimwe, nza mbona njyewe twarakize, nta bukene mufite. Umuntu ufite ubukene abufite mu mutwe, je niko ndi mu kubona. Nimba uzugira ngo ufite ikibazo cy'ubukene, uba ufite mu mutwe, ariko ntuba ufite mu mufuko, ntuba ufite ahandi hantu, ufite ubukene mu mutwe. Kuko Yesu yatumenyeho umugisha. Uzi ko Satani, Imana izi ikora ibintu, Satani akaduhumisha kugira ngo tutabibona, ngo tube dushima Imana. Ndi mu bantu baje hano mu Rwanda mbere 94. Ikintu twambukanye ku mupaka ni umubiri n'ipataro umuntu yambaye nyine n'amahuzu gutya, ariko ifaranga ntazo twazanye. Ngo tumare gushika muri kino gihugu dusanga nta kazi. Bantu baciye muri HCR, nje sinaciye. Yazaga ibahereza akarago kamwe kakandi k'umukeka, tukaza twagera mu nzu tukaryama. Ariko uzi kuryama ku karago nta musego, mu nzu ya sima, nta ayo makuru? Mwaratese, mwaramugaye, byararangiye. Nukwirirwa noze mbaza abahungu ntariko basha ubu bwanwa ko twe tutabwiraga ngo ntitwariye mayonnaise. Mayonnaise mwarayiriye, ibintu birangirika. Aho urebe nko gutekereza ahantu abantu bavuye, tukaba tugeze habe n'aha honyine. Dore ibi ngibi, siko mu mazu yanyu mwese mwubatse, si uku bimeze? Ariko nitubwire abantu ngo yeme nimureke dukundane, dushishikirane, dutezanye imbere mu muhamagaro, tugere ku zindi ntambwe zikomeye, tukumva ntaco dufite. Reka mbabwire iki kintu, bavandimwe, ngiye gusoza. Ni ukuvuga ngo Imana ikeneye ngo wuzure, ukundisha Imana umutima wawe wose. Niko umuntu azareberwaho, nuko nta kajwi na kamwe kakuzamo kakubwira ngo wosenga indi mana. Cyo ni ikimenyetso gikuru. Ikigira kabiri ni uko mbere yo kubwira abantu ikikugoye, umutima uzi ukubwira ngo banza ubwire Imana, akaba ari ubwira inshuti ya mbere. Uba ukundisha Imana umutima wawe wose. Ikigira kabiri, ukundisha Imana ubutunzi bwawe bwose. Ni uko umuntu ukundisha ubutunzi bwiwe bwose aza avuga ngo ubwo ari bibiri byiza, icyiza cya mbere ni compa Imana. Iyo ni signe nziza cyane. Ikigira gatatu, iyo umuntu akundisha Imana ubugingo bwiwe bwose, aza buremera urufunguzo rutuma icyo cyumba cy'ubugingo kitokingurirwa icyo ari cyo cyose ngo kicanduze. Hari ijambo ryiza Abigayili yabwiye Dawidi, aramubwira ngo kubera igikorwa cy'urukundo nkoreye Dawidi, ntunicane n'abagaragu n'umugabo wanje Nabali. Aramubwira ngo ni ukuri umuzingo w'ubugingo bwawe, ngo ubugingo bwawe buzahambiranwa n'ubugingo bw'Uwiteka, ngo mu muzingo umwe w'ubugingo, c'est-à-dire uzomatana n'Imana ubudatandukana. Yesaya yarabihanuye muri Yesaya igice cya 49, uhereye ku murongo wa 14. Mwumva urukundo rw'Imana rutangaje Imana izibwira abantu. Aravuga ngo se ninde muntu wonsa umwana ngo womwibagirwa nta munsi? Ariko arahindukira aravuga ngo kuri mwebwe abantu ngo mwobikora, ariko aravuga ngo njewe Imana ngo nabaciye nk'imanzi mu biganza, he haleluya, ngo kugira ngo ntazabibagirwa, kandi ngo inkike zanditseho amazina yanyu ngo zihora imbere y'amaso yanjye iteka ryose. Yesu aragukunda, Yesu aradukunda bikomeye bitangaje. Reka ndangirize kuri aka kantu. Inyungu z'umuntu wasobanukiwe, Bibiliya iravuga ngo bigukura mu bubata. Turi kumwe? Umuntu ngo wasobanukiwe ngo biza bimukura mu bubata, biza bimushyira muri demokarasi. Impamvu ni uko ufata ibyawe byose bikaba mu maboko y'Imana, ukumva uri assuré, nta bundi bwengetwa, nta yandi mayeri. Hari ibintu tuza dukora tukagira ngo ko turakwepa Satani, tukagira ngo yeye twashoboye kubera ubwenge. Ni umwuka, ni umwuka usirikira, ni umwuka uzunguruka, ni umwuka ukontorora ikirere n'ukuzimu, ni ikintu kinini. Ariko iyo tumaze gushira ubugingo bwacu muri Kirisito, tugira assurance ikomeye yo kumenya uwo twabikije ubuzima n'ubugingo, tukagendana amahoro. Ni ukuvuga ngo bavandimwe, inyungu z'umuntu wakoreye Imana, ijambo rya mbere ni imvugo ikomeye ingana no gutamba. Umuntu watambye yabitekerejeho, kuba ari ukubwira Imana ngo nta wundi mugabo n'umugore notambira, urabaruta bose. Ikigira kabiri, ni wowe mwami wanje, kuko ntawe uzutambira utari umwami. Ikigira gatatu, ko ndakubwira imvugo ziruta izo nakubwirishije amagambo zo guca bugufi nkakubyinira, nta wundi uzi ubyinirwa. Iyo umuntu akoresha ubutunzi bwe, aba ari mukuru cyane. Ni ikintu ijambo rya mbere gisengeye, kidasaba gusengerwa, ni ikintu kiri automatique ku ijambo ry'Imana. Iyo umuntu abibye arasarura. Ikindi, iyo mirimo ikomeye cyane Imana iziyitwibukira, iziyitwibukira. Simba nshaka kwitangaho ingero, ndabizi ko n'izanyu muzifite, ariko nanje ndazigira, nanje nagiye nzibona. Umuntu agakorera Imana akantu, Imana ikamugirira neza. Muze mukora ibintu byiza. Hari umunsi umwe Satani yangerageje, anteza ubukene kugera ubwo ku cyumweru mbura habe n'amaturo n'amatike. Ndavuga ngo ese uko bigenze gute? Ndavuga ndetse none ko bigenze gutya nzagenze? Umutima urambwira ngo ubwo haje impunzi nyinshi, reka mbwire umugore amese imyenda yose tuyitere. Tuyipakire mu isakoshi yanje yuzure inasaguke, tuyijane aba ariko mbigenza. Simvuga ishakurikiyeho mu bukene bideringira mu buzima. Mu myaka irenga 20 singira ubukene bw'ibyo nambara. Uko mbabwiye ukuri, abanzi turaziranye, nokena ibindi kandi ndabikennye pe, ariko ikintu citwa umwambaro ngiharwaho assurance yuko ntazongera gukina ico nambara. Kandi uko niko kuri. Njyewe sinza nkata budget yo kwambara, sinza nagura n'imyambaro kubera ko nagiye arico ngiye gukora mu mujyi. Oyaye, nza ngenda uwo mpuye nawo nawukunda nkawugura. Ngo buce mbona ikindi kintu. Bibiriya iravuga ngo muri byinshi Imana yarebeyemo Aburahamu, iza ngo kumurebera nyuma ku magambo abiri akomeye. Ijambo rya mbere ngo kwizera ngo kwatumye ahaguruka ngo agende kubera ijwi ry'Imana, ngo agenda nk'utazi iyo ahaye aja, ngo kubera kwizera Imana ngo iranezerwa. Ikigira kabiri, Imana yonyine ngo iramugerageza, imusaba Isaki. Aburahamu abona ngo nta kintu. Bibiliya iravuga ngo Aburahamu ngo yize, yari azi ngo Isake ko Imana yavuze ngo azangana n'umusenyi, ngo angane n'inyenyeri. Aburahamu ngo aribaza: "Ko Imana yambwiye ngo izampa umwana uzabyara bangana n'inyenyeri n'umusenyi, none ko imunsabye ngo imwice?" Bibiliya iravuga ngo yizera kuko ngo Imana ngo izizura n'abapfuye, isezerano rikuzura. Reka nkubwire iki kintu: iyo umuntu akoze icyo ijambo ry'Imana risaba, Imana ntizigaherwamo. Haleluya! Ntituza tubabwira ibi, bavandimwe, ngo muruhe mushyuhe mu mutwe nk'abanyoye ikimogi, ngo uruhu uvuge ngo reka nkore. Oya, ariko ntituzobahisha ukuri kotuma mukora ibintu byiza, mukabona byiza cyane. Ubushize hano iwacu aba bana turasengana. Sinabivuzega muri Foursquare, reka mbivugire hano ubwo muhari. Nta muvugabutumwa waje witwa Ernest muza mumucamba, ariko kurya nza ndakariyo muhe muguma kutamwemera. Muze mumuhemera. Arabwiriza, twari dufite icumweru ngo cyo kubwiriza gukora. Aza kugera ku ijambo aravuga ngo zana icyo ufite ngo nguhereze icyo udafite. Uyu mugabo avuze gute? Aravuze ngo zana icyo ufite ngo nguhereze icyo udafite. Mwe ntimwabyumvishe, nicyo gituma mutabonye ibintu. Kaba mfite 200,000 nabikije cadeau, namubwiye ngo reka nkore projet yo kugura amakaro. Nari mbaye mu nzu imyaka 7, ntimuragera iwanje harya. Iyo ni dosiye mufite, ntimwari mubizi. Iyo ni dosiye kera mugize ikomeye. Noneho biranga, biranga, kibaza. Aravuga ngo zana icyo ufite ngo nguhereze icyo udafite. Noneho nkaba nafashe 200,000 yewe mbikira, ngiye kugira projet nzana amakaro mu nzu, ko ndatangaga ubuhamya n'inyigisho narangije. Ko murumva mutanga ku ifaranga? Oya, zagisha uzu uzigeraho abantu bagahwera. Ariko murazitanga. Muratanga izo mufite, ni amahoro. Tuzamuha ifaranga na Yesu azamuha izindi. Nuko bati muje muri récréation muruhuke, muragaruka mu materaniro. Ngo turuhuke. Abagore b'i Kigali dusigaye tubatinya. Mpamagaraga umugore ntiyewe, natekereje gutya. Umugore atoyaye 200 ni make, nanone ntaca amaze. Dutange 200 kuri ziriya nyigisho ntoyaye. Yavuzega ngo tuzane icyo dufite duhabwe icyo tudafite. Ni sawa. Mpamagara cadeau, ndiyewe yari azi ko iyo projet iremere. Uzane amafaranga, hari akantu nabonye ejo nzoyakugarurira muri ino minsi. Arayazanye, ndagenda mu isapu shiramo 150,000, ibindi 50 mbijana kwa Mbonigaba mu ikanisa. Aho ga Yesu. Ngo buce Muhirwa arampamagara muri Amerika. Nza mvuga ikintu ngakunda ngo abantu nibakigiraho amashaka bagikurikirane, bamenye ko ubuhamya tuza dutanga n'ubw'Imana. Muhirwa arampamagara, arambwira ati ese bite, bimeze gute? Turavuganye bene uko, ni inshuti yanje, ni perezida w'abayumbe muri Amerika. None ngo tuvugane. Nuko ndabona ndetse mwe wongabira inka, sinosaba amafaranga ingano yanje, singira umugabo wosaba amafaranga. Ntibibaho. Ariko nosaba inka, twebwe Abanyamurenge tuba dusaba inka. Arambwira ati: "Singuha inka, inka ntaci kumarira, namenye amakuru kuba mu nzu itameze neza." None reka tubitekerezeho, turi nk'abangahe barabitekerejeho ngo buce ateba amafaranga yarabuze, contribution sociale ku isi yabaye nyinshi, ariko turaba tukohereje dukeya. Banohereza 1,100,400. Byumva? Ngo buce haba ikindi gikorwa gikomeye. Abandi bantu baravugana, baravuga ngo bamenye amakuru ngo Bideri afite ideni rya donc icyatumye bigenda gutyo ni uko naguririshije inzu ngo nje kubaka iyindi, ngira ikibazo y'amafaranga, aragenda ngo ntangire kubaka aracikanwa, bituma mfata crédit. Uko ndasamarayizinze. Bati: "Twamenye ko Bideri afite ikibazo cy'ideni, none rero mureke tube nk'abari nyeganyeza, turinyeganyeze." Bati: "Sawa, turakohereza 4,500,000." Ndagira ngo mbabwire iki kintu, bavandimwe, sindimo nshaka kukubwira ibyanje. Njyewe ibyanje ni buri munsi, ni buri munsi. No bivuga mwavuga muti: "Bideri yaracanganyikiwe, noneho asigaye ananirwa kwigisha, akirirwa atubwira ibintu." Ariko icyo mba mbabwira ndakizi, icyo mba mpaye mbwiriza. Singishaka ngo dutinde cyane kuri ariya makuru, kandi niryo shingiro, ariko nkeneye ngo tuze tugaruka mu byo tubamo. Impamvu ibintu bidahinduka, ibintu ntibizoguma mu ndirimbo, ntibizoguma kuvuga ku ndirimbo. Hari ibintu bibiri Umwuka ari mu kunshira ku mutima: nidutoza abantu guhinduka, abantu bahinduka baba abakristo kandi bashira mu bikorwa ibigenwa n'ijambo ry'Imana. Nico gituma amakanisa yacu menshi yuzuye abaririmbyi n'abanyamasengesho n'abavugabutumwa, ariko buzuye ubukene. Ubukene kubera iki? Ntidukora kwigobotora ibyo umwuka bizatuzanira, impano no kuririmba n'ibindi bitangaza by'umwuka, ariko ibyo gukora nibyo bizatuzanira ibikorwa, amafaranga azazanwa n'andi mafaranga. Ni principe y'Imana. Nsoza, bavandimwe, Bibiliya yavuze ngo nitumara kurya no kunywa no guhaga. Buriya umuntu wese ararya, akanywa, agahaga ku rwego rwiwe. Ntugafate ubuzima bwawe ngo ubukompare n'ubwundi. Umuntu ni unique imbere y'Imana. Uko nyine ungana, Imana irashaka kushifitinga uhereye kuri uko nguko umeze, ikakuzamura ku rundi rwego rw'ubushake bw'Imana. Tugiye gusenga Imana.